turi kumwe na mama Oda, umwe mu badamu navuga ko ari umudamu w'intwari kuko yagize umwete amenya ko arwaye kanseri y'ibere kubera ko yagize umwete akisuzumisha. Nyuma yo kubimenya byari ibintu bikomeye, ariko nababwira ko yabyitwayemwo gitwari. Ndagira ngo rero wowe ukurikiye HDI TV nawe wumva ubuhamya bwe, hari icyo bwagufasha, hari icyo bwafasha umuvandimwe wawe, hari icyo bwafasha inshuti yawe. Mama Oda, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndagira ngo utubwire wamenye ryari ko urwaye kanseri y'ibere? Murakoze cyane. Njya mvuga ngo sinibuka igihe namenyeye ko ndwaye kanseri, kubera ko hari muri 2003 sinjya nibuka umunsi numvise ko mfite akabyimba mu ibere ryanjye. Nagiye kwambara mu gitondo, ko ndi umugore ukora wikorera ubucuruzi, ncuza amatafari ari ababumba mu gishanga. Nabitse mu gitondo ndiho nambara numva akabyimba, ariko nikambabazaga, nikomereza akazi kanjye. Ntabwo njya nibuka ngo nakabonye muri iyi mwaka, muri uku kwezi, ntabwo icyo gihe mbyibuka. Ariko nyuma hashize iminsi ari mu kwezi kwa munani ndabyibuka, izuba ryarakaga muri 2003, ntashye mvuye mu matafari naniwe, ninjira muri salo. Ngeze mu nzu yanjye ko kundi abana bacana televiziyo bakigendera, sanga ari ikiganiro cy'ubuvuzi, hariho Dr. Gatsinga, sanga bavuga ngo abagore bageze mu myaka 40 muri 2003 ngo akenshi bagiye bumva utubyimba turi mu mabere yabo ngo ashobora kurimo kanseri. None nongera ngakoraho numva ndagafite. Hari kuwa gatanu ndavuga ntoke kuwa mbere nza kureba Gatsinga. Kuwa mbere njya kureba Gatsinga, ndamubwira numvise ikiganiro watanze kuwa gatanu, mfite akabyimba narinje ngurebe. Arakareba arambwira ati ntabwo ari kanseri, ati ari kanseri ibere ryamaze kuba risa n'ironjiye cyane, imukiba yaragiye, atariko ati kugira ngo tumenye neza ibyo ari byo, ati reka tuzagakuremwo hanyuma tugapime turebe. Nabwo ko ari mu kwezi kwa munani nari nifite niho nibumbira izuba ryaka, barambwira icyo gihe mammography ari twana Gatsinga wenyine, ibere rimwe ari pimira 15,000. Yego. Ngo amabere abiri ku 30,000. Yego. Arambwira ngo nzagaruke, natekereza 30,000 nakayagumbishira amatafari muri iri zuba. Gutekereza nk'umucuruzi. Ndabyihora ntabwo nagiye. Yego. Ari muri umuna wanjye rero nari nareze, arambaza ati se kwa muganga bakubwiye ngo iki? Barambwiye ngo uzatange 30,000 bampime, ariko nta mafaranga mfite. Ahitamo 100,000 njye kwa muganga. Abimpaye bimanukana amatafari. Ariko abacuruzi ndabitanga kugira ngo nikomeze nibumbire iryo zuba, nzabe nabonye amatafari menshi. Hashize nk'icyumweru muri umwana ati nta mafaranga njye niba utaragiye kwa muganga. None njya kwa Gatsinga bakora mammography. Icyo bita mammography nyine no gupima ibere ngo barebe kwa kundi barikora. Oya, ni ikindi cyuma nkakurira bakora radio y'igufa cyangwa handi hano bashaka gupima. Cyo ni icyuma gipima ibere nyine kitwa mammography. Barapima akabyimba bakabonamo, ariko baravuga ngo kari benigne. Ubu ntabwo ari marigne cyangwa benigne mu gifaransa, bavuga ko nta kibazo gafite. Ariko Gatsinga aravuga ngo tugakuremo tukohereza i Butare. Ndagenda ndaryama, barakabaga bakohereza i Butare. Batwohereza i Butare hashira nk'amezi 3 nta resultat, kubera ko icyo gihe muri 2003 hari laboratoire imwe gusa mu Rwanda y'Ibutare yonyine niyo yapimaga kanseri. Ndabyibuka ni Butare. Ahubwo navuyemo nyine nisubira mu matafari, wumva nta kibazo. Ariko hashize nk'amezi 3 genda baza n'ubuntu bw'Imana, numva afite ubwoba. Ndavuga kakantu ubura amahoro, kakantu kubera iki baramutse basanze karwaye nk'amaze amezi 4 yose. Njya kureba Gatsinga arahamagara i Butare ati nta resultat ziraza. Harize nk'amezi 6 mpamagara Marene wanjye, bite Marene uba i Butare ukora muri university. Ubwo umwaka ugiye kurangira. Ndamubwira ariko kakantu bakuye mu ibere ryanjye narakabuza, wagiye kubaza. Ajya kuri laboratoire arababwira, bagatake ati mupfandikira ngo ni muri umuna wanjye, ati reka tugapime. Baragapima. Ubwo kari kageze icyo gihe bataragapima. Bafite ukuntu babubika, ibintu baganga bafite ukuntu kabika, ntacyo kari kabaye. Ngo kubera ko ari ibizamini bihenze, hari umubare bakwiza kugira ngo bapime, ariko ngira ngo byarahindutse. Ukuntu bakora icyo bita culture bakashyiramo ibintu kugira ngo banze barebe. Noneho bukiye bamuhareze itakwamaza ngo se uyu muntu mupfandikira ngo ni muri umuna wanjye, afite ikibazo. Ariko rero arambwira ati ngiye kohereza za leta, icyo gihe hakoraga volcano. Agiye kujya kuri volcano ugende uyifate urebe uyishyire muganga. Ni bukiye mu cyano ifite ikiraka muri dutera imbere, ndakubanza ngiye kugikora nkorera amafaranga, utangira amahugurwa, ni nanjye nzajya kuzana resultat.
ndangije ndahugura ku wa mbere. ubwo wahuguraga ku bucuruzi entrepreneurship. Ndangije ku wa kabiri mu gitondo ndabyuka njya kwa Gatsinga. Ngeze kwa Gatsinga mushyiriye yakora resultat navuye guhugura njya kuri volcano hariya mu mujyi ndafata resultat. ubwo wazifataga zifunze yego ndazitahana mu gitondo ariko mbyutse mbafite ubwoba ariko nikora ko nasengaga njya mushiba n'Imana ko narwaye cancer usenga Imana ngira Imana rero Mana igisubizo kiva muri ibi ndagishima. Ndagenda njya kwa Gatsinga ngezeyo ubwo mukuru wawe umwe bitare yarabimenya araceceka nacyo yambwiye baramubwira ko aceceka ntiyambwiye yari Marene wanjye Marene ntabwo yambwiye aricecekeye ariko akamaze so wagiye kwambara ndiko nakora amafaranga ariko ndeka nzajya yejo mutara wagezeyo ngiye menya ukunda gukora nkunda amafaranga kuyashaka amafaranga yo bunye wayashaka ndashaka kujya kuyashaka nuko ngeze kwa Gatsinga nsanga kwa kabiri ntakora hakaba hari undi mu docteur wahakoreraga twabanye ndamuhamagara Dr Sengorore n'aba docteur uri ku kazi ati numuje nikorwe ku CH uri ku kazi ati ndahari hano kwa Gatsinga niho nshaka kureba ndagenda kora twarakuranye umuha resultat azirebye mbona arahindutse ariko nsa abahamagaye Gatsinga amubwira amaterme technique yabo Gatsinga aramubwira ati mubwira azazejo arambwira ati rero ati giye byakubwiye ntabwo mbyumva ntari byonse araguhisha nawe ati reka wowe uzaze urebe Gatsinga ejo gusa ushobora gusoma ibintu by'abaganga umuntu w'umuganga ibyo yize nge ntabwo ari byo nize bisawa nditahira kuwa gatatu ndabanza ndazinduka njya kwirebera abakozi mu matafari ndagaruka ku Gatsinga kibona resultat ikintu yambajije ntabwo yambwiye ngo ndarwaye yambajije ngo ufite amafaranga amafaranga nta mafaranga mfite nayo gutunga abana banjye atoya ati rero ati indwara urwaye ntabwo yayivuze ati rasaba ko ufite amafaranga tukajya Kampala ati kandi ujye Kampala wavurwa ugakira ntabwo ni indwara isaba amafaranga abonye ko amafaranga nyakomeye harambwe turwaye kanseri baba we ati ufite kanseri y'ibere atari ko iracyari hafi ati ni indwara ikira ati rero ubwo ugiye Kampala bakuvura ugakira ndabona ntoya amafaranga njye mfite nayo gutunga abana bawe icyo gihe n'igihe wari ufite akazi igihe nyine umutware n'akazi yari afite ariko akimara kubimbwira wumvise isi bayinguye kuguyeho ntangira ngo abana bari bato ngo umukuru yari afite imyaka nka 12 umuto afite 2 n'igice uriya wabonye afite 2 n'igice nasohotse aho nahise nibuka ko ku rusengero muri Zion ko nasengeraga muri Zion mu Gatenga nasohotse aho nzi ko habaho harimo abinginzi n'uyu munsi njya nibaza ukuntu nambutse uriya muhanda wa Rwandex njya ku rusengero ntabwo mbizi kandi ko kwa Gatsinga hari banaga na Zion njya mitekereza ngo mbikurure mbigarure ukuntu batangongeye mu muhanda ntabwo mbizi mbese wambutse utareba nta mutima nari ifite ndambuka ngeze ku rusengero usanga baravuga ngo bari basengera indwara zidakira cyo navuze nakize uruki ku muntu mvuze induru ndataka ndaboroga baraza baramfata mbabwira ko asanze ndwaye kanseri barasenga birangira ntekereza ukuntu ngiye kujya mu rugo ukuntu ngiye gutangira ubuzima ukuntu ngiye gupfansiza abana batoya nuko nahise njya kureba muri umuntu wanjye mbabwira yakoraga ku murenge wa Kicukiro ndazamuka ngenda ngiye kubimubwira dutangiye kuvuga haza undi mwana w'imfubyi twari twarareze turaceceka ntabwo risingikabuga nari ntwikabuga risingikabuga abantu bambona ku manywa kabuga bari bazi ko ndi umugore ukomeye wirirwa ugenda mbese wumvaga ko umuntu wese ari kugupima kanseri ndapima ngenda nijoro saa 12 ndwara ngeze kabuga kujya mu rugo nubona ko binteye ubwoba hari umama twasengana n'inshuti yanjye nyirayo ndamubwira ariko numye mu mutima numye no mu kanwa kurya mbwe ngo amata numva nayo ushaka kumva n'umwenda nambaye numva nawe kuramo nkagenda niyambariye ubusa mbese wariyanze arambwira ati rero atereka dusenge yabonye nta kindi turasenga turangije gusenga ati ngo herekeze mu rugo se ntoya inzacu zari zifatanye njya mu rugo ngeze muri salon sanga umutware n'abana baricaye bari abana bato abandi bari muri secondaire natambutse sinavuga ninje mu cyumba aramurikira ati se nibiki ubwo nasanze ndwaye kanseri y'ibere iryo joro ryabaye joro ribi twari tudasinziriye niko twageze mu saa 8 y'ijoro nawe ntiyasinziriye ntabwo gusinzira ngo ninabaza gisubunda apfuye ari abana se uzabarira harya bizagenda byinshi undi mwanya gatukima ariko mana uri umugome uri mubi kuki wampise uri mubi gusa ko jewe ndagore mana jewe papa na mama barangeze kuki unjyanye ntareza abandi barankingiye gusa uko papa wanjye na mama bari bahari
kuki se umwana w'imyaka 2 bigeze saa 8 z'ijoro umugabo yaramperekeje yanyiranjyana kuri uwo mudamu usenga asigayo umudamu yarasenga arangije buracya rero bucya bukomeye nibuka ko gusinzira wapi oya kugira icyo wakira mu kanwa n'agace k'amata ari mu gikombe se ashaka kwamira birumvikana ndakumva mu minsi 3 ubu n'ujya ndeba ntuzabona nambaye jipe droite nazivuye kuva icyo gihe kubera iki mu minsi 3 namaze guta ibiro 13 ku buryo nambaraga amajipo y'umwana n'umugore muto mwiza nambara imyenda yose nayikubitamo ngiye kujya kwa muganga ikazenguruka iyo namba yose ngasanga iratakara kuri ntangira urugendo rukomeye mu Rwanda nta buvuzi bwari buhari nta nubwo bayumvaga abantu benshi birakomeye uwo mama twabana w'inshuti yanjye ngo ati rero reka tuhamagara abantu b'inshuti bateranya amafaranga umuryango bateranya amafaranga n'umuryango wanjye ndabuzi nta mafaranga ufite hari undi muntu w'umuvandimwe wakoraga muri Minisante uwo mama arabimubwira avuga ati muri Minisante hari ikigega kivuza izo ndwara hanze kumva muganga ni bari bakavura ngo nyine atangira procedure yo gusaba kugira ngo njye kwivuza aho naho harimo byinshi hari n'urugendo birangiza rero biciyemo kujya kwivuza muri Kenya kandi igiye kuvuzwa na leta Imana yakugenzeho ngashima igihugu cyanjye ngashima ubuyobozi bw'igihugu kuko muri 2003 ntabwo nari kubona amafaranga ya leta yanyishyuriye ko niba ko bishyuye hafi amadolari 10,000 yari menshi ariko ubwo bavuze kugenda nabwo nazo ningize Imana sinzapfira mu Rwanda abantu bambona ngiye kuguha abantu batandeye ariko icyo kibazo tujya tukigira cyabarambona ndangije rero mbafashe indege njya ndibuka ngo amafaranga bampaye leta yampaye yo kungayo yo nyabikumba niho nyacuruza kuko bampaye ariko kunda gucuruza bampaye 3,600 y'amadolari argent de poche nagiye muri Benin ndayafata ariko ayo mafaranga ubwo nageze Nairobi nyine nabuze itike y'indege yo kugenda gusa navuga ngo nipfa ngo n'abandi bazashaka ko banyura mu Rwanda ariko nihebye wiyanze mbona siza abana banje abana ntiwababwiye bari bato umukuru wa 12 umuti 2 bari bato mu kabiri secondaire umukuru kandi gafite imyaka 2 mu ndege nako byari rugamba nabwiye nta kidege cyamanutse ubundi kikubita hasi tugapfa nkazira ikindi cya gisida ariko se kora gusenga no kumenya abari mose barazira iki ko rero uzira kanseri Nairobi nta kitondo cyongereza narize gike ngo nageze kuri aeroport nyine amahirwe ariko buriya kugendana n'Imana ndi mu ndege najyanye n'umuntu ukora muri Minisante ngera guherekeje yarigire mu kazi naringize ngo baramuguhaye yaruse kesi yanjye arambara ati hose wowe uko ari unaka ni atujya ninde se kujyanye kwa muganga ntawe Nairobi surasanga yonde ntawe ubwo navuye nk'abagore b'i Kigali nambaye Jeanette Ando mbese amahereni kandi Nairobi Jeanette baraguca umutwe arambara ati rero ntusohoke ati ngiye guhamagara umuntu tuziranye hano Nairobi aza gufata akora ufite Imana wagendanye nayo ati Jeanette yikuremo uwo mugabo Dr. yarabaye Nairobi Dr. Ndushabandi ni Ndushabandi kuremo byose wambaye hanyuma ubibike n'amafaranga uyabike kure ubwo ageze Nairobi muri escale yahamagaye umuntu Nairobi araza aramfata arazatanze ati wowe ni yego aranjyana ngeze mu bitaro ngo narakoze mbona ngo nzapfira neza ariko rero nkagera Nairobi nareba hanze najyaga mbona muri filime nkabona n'uburayi nagezemo ndi mugome kugira ngo umuntu ugeze mu Rwanda iki gihe aturutse ubwo nimana uri umugome ko nageze ahantu hasa neza gutya mbabaye ubuso bitumwe n'iki kuki ntahaje mu byishimo ngo ni enjoying agenda bakira mu bitaro umuntu akora ahantu zose procedure zose mbonye igitanda kiza mu cyumba kiza ngiye gupfa ngiye gupfira hano iminsi 3 ntanywa ntarya nk'igiti na kimwe siko wari gupfa wishwe n'ukuntu uri kwifata cyane bakazana liste y'ibyo kurya mu gitondo njya bibwira abana banje mva cyambere icyongereza ni gike none banzani n'ibyo kurya ntashaka kurya nta petit fit gahera ku cyambere byose nkabivivura utari bunabiri babizana nkabira nkabona na kimwe nzima habyihorera abafite bakumati wariye ko tureba ngo atangiye gukora ama examen yose bati ko nta ndwara tubona
iminsi 3 niba ko naryamye nkarambya nk'uwapfuye numve ko napfuye ndambura amaboko neza n'amaguru ese uritegura gupfa nabaze iminota ndari nafunze n'umwuka nk'ibiri cyangwa umunota umwe kandi niriye urwara numva ndi muzima numva sinapfuye nibuka ko nazanye Bibiliya muri valise ndayishaka fungura Bibiliya Zaburi 118 umurongo wa 12 bavuga ngo sinzapfa nzarama mvuga ibitangaza Imana yakoze amen ndabyuka noneho bamuyemwo ipantaro urumva nanyambara amapantaro kuyemwo ishati abafire bamusosotse n'ibiki ndashaka gusohoka nkareba hanze urambira nyine ngo harundi mwana w'umunyarwanda batwitaga abana bakagame warandi bana bakagame bari hano bajya kunyereka abandi barwaye nawe wari urwaye nkawe yarwaye kanseri y'akaguru na muto ariho amen Imana ishimwe nagenda mureba nyine mubonye ntagira kuvuga ibyanjye ndavuga nka 30 ndaca ariko se uyu ndibumbira we nawe yavuye Kigali afite ikibazo none mubaje ngo atigiye bantuye hakaguru bari baragaciye umukobwa yasabye ndavuga Imana kujye mfite abana bane ubugende mu biki kuva umunsi rero ndatangira ugira morale ngiye kuri abandi banyarwanda usanga barwaye indwara zifite mu matwi kanseri ariko ubwo nyine ndatangira ndivuza bamaze kugengezayo barabazi ngo ngivuze n'ibirebe so bwoza barasatuye hahandi barareba bakanseri barayibura tekereza hamwe nuzagasinga ari yabazi bayibuze barambwira ngo ntayo babonye bambwira ngo aruke Kigali kuzana ku kantu bapimye ngaruka Kigali barakanyima nyuma baza kukampa subirayo basanga rero noneho bagapima basanga ararwaye ibere bahita barinkuraho bararica ibere ry'ibumoso nkaryo ngira ariko ntangira nkicara nkarira ukireba udafite ibere njye ntabwo natekerezaga abana banjye kuko umuganga umwe yigeze kumbona muri Kenya ndiho ndira ndi munsi y'igiti arambwira ati woda humura n'abatagira amaguru babaho uri umugore mwiza ibere sibyo mbabajwe n'abana banjye ngiye gusiga ariko guhera uwo munsi bamaze kumbura ibere ndavuga Imana ndagusenze ngusabye ibintu bitatu icyambe nashaka umunezero nk'uwo nari mfite ntararwara nicyo kintu Imana yampaye buriya murameze yarawuguhaye pe gake nkubona ubuseka ndashaka imbaraga nk'izo nari mfite ntararwara ndashaka gukora ibyo ntakoze mbere ko ndwara ikindi ndashaka kurera abana banjye ariko y'amafaranga nakubwiraga rero bampaye nashaka kugarukaho bya 3,600 by'amadolari so twaragendaga ugafungura hari utunze bacuruzamwo amafanta ibiki amashokora ugashyiramo kugira ngo gusa imanuka yamanuka ntunayinywe ko ngo uzapfa amafaranga ntiyamarira ntiwamenye uko yashize yase twarangiza ngo batatu tukayangiriza tuzi ko ko muzapfa ariko uwo munsi maze kunkora yibera ngo ngiye gukomera ngiye gutangira rero baranguye ibere bashyize kuri traitement hari imiti bashyira ku barwayi ba kanseri nibona ufite imisatsi yari yaratakaye njya mbibona chimiotherapy irica urayigutera ukaruka ukabyara mu kanwa ntihagire ikintu wakira no mu kanwa ngo bane ya mbere ubwo uri wenyine mu bitaro ukamererwa utyo bakwitaho se barwaza bagira barwaza ariko nyine ibyo tuvuye mu mahanga bafitaga babicaje nka leta baba bafite umuntu yicaye iruhande undwaza ungaburira ukabona araguha urukundo nk'umuntu wawe ariko njye byageze nkajya namucika mu minsi nk'itatu namaze gusaba imbaraga nse mpaguruka nkajya nze ku bitaro byose njya gusura abarwayi b'Abanyarwanda bandi babwiza abakenya banyita ngo ndi umupasiteri ntabwo ndi pasiteri tangira ndakomera shimira mbere nyirangije rero ngaruka Kigali bagomba kuntera shimiye buri minsi 21 barambwira ngo ngume muri Nairobi ndavuga ni wapi reka njye ntaha mbona abana banjye iminsi mike wongera uzajya usubiranye yego nkajya ngenda iminsi 21 ubwo n'indagera ngakongera kuyifata ngenda na bisi ko nimaze kubona ko ndemereye na leta kujya yigikira indege ngagenda na bisi ese wari umaze kumenya n'umujyi Nairobi ngagenda navayo nkagaruka nkigira mu matafari ndashimye therapy standard maze kuzirangiza ndakomeza ubuzima urakomeza muri icyo gihe maze kuzirangiza navuze ko narasabye Imana gushaka gukora uko ntakoze ntararwara nise ntangira urahaguruka ntangira imirimo yanjye yo kubumba amatafari yo kugura ibanza nkubaka amazu ngacuruza ntangira kurera abana banjye kugeza n'uyu munsi urakoze cyane mama Oda niyo mpamvu natangiye mvuga ngo uri intwari none se kugeza n'uyu munsi urumva kuva 2003 nibwo wambwiye ko wabonye ikiganiro muri televiziyo Rwanda ese
urizera ko wakize bimeze gute? ya kanseri rero iri mu ndwara bita chronique, indwara zidakira. Kanseri iyo wayirwaye uteganya gutekereza ko ishobora kuzagira gute, kuzatunguka n'ahandi. Muri icyo gihe nicyo gituma abaganga badutegeka kuko buri mwaka tugenda tukakora control. Ariko iyo bimaze kurenga imyaka 5 ko abaganga bavuga, iyo urengeje imyaka 5 ntabwo iba ikigarutse. Sibyo ko ishobora no kugira gutya ikagira ite, ikongera ikagaruka. Ni ibyago. Ni ibyago ubugize. Ariko ni muri za ndwara zidakira. Ugenda wisuzumisha mu gihe kingana iki? Iyo ugitangira kurwara buri mezi 3 urisuzumisha. Ubwo icyo gihe uri mezi 3 wajyaga Nairobi? Byari bikomeye. Kandi ariko no ntangiye gukora ku mufuka wanjye ngomba kwivuza. Leta ubwo yaramvuje ibyo, hanyuma nanjye ndakomeza. Byasabaga gukora cyane kugira ngo ubone amafaranga. Ariko mbwira abantu barwara muri iki gihe bafite amahirwe ko mu Rwanda byose noneho bigize bite, birahari. Ubwo rero wamara mu mwaka umaze kurwara buri mezi 6 ukajya ukora control. Hanyuma nyuma y'umwaka ugenze wakora control nyuma y'imyaka 2 cyangwa nyuma y'imyaka 3 nta kibazo mfite. Ujyayo bagasanga nta kibazo ufite. Aha, birakomeye cyane. Hanyuma rero Mama Oda, ubu turi mu gihe cya COVID-19, abantu bose baguma mu rugo, kandi ndabizi ntujye guma mu rugo. Ese ibyo ari byo byose nubwo hashize igihe ufite ubwoba n'impungenge, uri kwitwara ute? Ya muri iki cya COVID ndabizi ko jewe ndi mu bantu bari expose bashobora kwandura indwara. Sibyo niyo umubyeyi kanseri je mfite na hypertension, mfite na diabete. Byaje se kubera ingaruka za kanseri y'ibere cyangwa? Ya simbizi. Diabete, hypertension yaje nyuma. Simbizi bari kwirwara cyangwa ntabaganga bigeze bambwira ko ari impamvu ya kanseri y'ibere. Hanyuma diabete yatewe n'imiti, naje kugira ikibazo cy'indwara y'uruhu kubera ko nyine amatikoro yanjye atabagize atadakomeye. Nge mbona n'abantu bafashe ziriya shimiyo uruhu. Hanyuma bampa imiti. Iyo miti bampaye hano mu Rwanda byari byanze njya mu Bubiligi. Iyo miti bampaye ariko dr Andra mushobora kuntera diabete. Yaje kuntera rero diabete, ariko diabete nayo controller. Ubu nta kibazo mfite. Rero warumbajije muri iki gihe cya COVID. Muri iki gihe cya COVID ndabizi ko jewe ndi mu bantu bashobora kugira ibyago byo kwandura kandi bafite umubiri udakomeye. Rero ndirinda kwegera n'abantu benshi bimbuza gukora imirimo yanjye nkora, uretse ko bafunze inzira naho tujya ibyo by'amatafari. Hagati y'ibyo by'amatafari bafite n'ibindi genda nkora, sinkora umurimo umwe. Uri yukora ubucuruzi hagomba kuba hari imishinga nk'ibi genda yigikanya kugira ngo iyo wungutse utuma utangira uwundi. Wa undi wo kugatangira ubwo narangiye kwigisha ibyo kucuruza. Uri umukozi koko. Ubwo rero ngiye gukora ko muri iki gihe hari imirimo yagiye bemera gukora, incuruza ibintu bya gaze, incuruza n'amazi ya jibu. Ubwo rero njye kubikora. Ariko icyo nirinda kudakura agapfukamunwa ku munwa wanjye, nirinda kutegerana n'abantu benshi, hanyuma ngakaraba intoki buri mwanya, bafite sanitizer mu sakoshi yanjye. Ndabizi ndirinda. Urakoze cyane. Ndagira ngo bapimaga abantu bafite imyaka 70 n'imyaka bafite cyangwa izindi ndwara nagiye kwipimisha, usanga uri muzima. Wow, Imana ishimwe. Ndagira ngo duprofite kano kanya tubwira abakurikiye HDI TV. Ese ni rihe banga wababwira abadamu, abakobwa kugira ngo bahaguruke bamenye uko bahagaze, ntibategereze kuzamenya akabuye? Wenda wowe wavuze uti wagendanye n'Imana, navuga ko ari Imana mwagendanye yatumire icyo kiganiro ukumva ko kana, ariko nk'uwicaye adukurikiye uramubwira iki? Urakoze cyane. Icyo nicyo kintu njya mvuga buri munsi, nacyo gituma nemeye kujya mbivuga, ni ukubera ko abadamu benshi buriya ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwoko bwanjye bwishwe no kutamenya. Cyane abagore benshi hari indwara ziduhitana kandi zitari zikwiye kuduhitana, nk'iya kanseri y'ibere cyangwa inkondo y'umura ntabwo akwiye kubahitana. Ariko baba bafite ubwoba. Ni benshi cyangwa ati oda ngiye kwipimisha agasanga ndarwaye sinahita mpfa. Ariko ntabwo wapfa no se je narapfuye. Yegura. Nagize imyaka 17. Ubwo rero inama nabagira nuko bakwisuzumisha hakiri kare. Tujya tugira hari ishyirahamwe tugira ry'abadamu tuvuga ngo abadamu barwaye kanseri y'ibere. Kanseri. Baravuga ngo ikunde, hanyuma wimenye, hanyuma wisuzumisha, hanyuma wivuze kare. Baravuga ngo iyo wikunze baravuga ngo umugabo arigira yakwibura agapfa. Kandi abadamu ndabizi ko twikunda, kandi abadamu dukunda mu maso hacu gusa.
ahandi turakunda kuko umugore mbese iyo umudamu abonye mu maso bicamwo ibindi ntacyo bimubwiye umukobwa yabawe mu maso ufite akantu k'akabyimba mu maso cyangwa umudamu arahangayika ahari hose akaba ni ukuvuga ngo yibaye ako kabyimba kazaga mu maso twajya tubimenya kare cyane tukakira ariko ntiwamaza ngo ibere ryawe nk'ubu nawe byatese nkubajije n'imoko y'ibere ryawe imeze ite mpabona ngiye koga ariko ntiwareba rero icyo mbabwira ndababwira ngo iyi ndwara iyo uyimenya hakiri kare irakira amahirwe hano mu Rwanda dufite ubuvuzi dufite ibyuma byose bishobora kutumenyera hakiri kare rero nkababwira ngo mwabagore mwe kuriya gukunda amaso yacu visage yacu ukunda amabere yawe n'ibindi bice byawe byose ubuzima bwawe ubukunde kuko ibere urirebye uyu munsi buri kwezi ukareba ibere ryawe ushobora kubona akantu kahindutseho wakabona ukajya kwa muganga kare ugiye kwa muganga kare bakuvura kare taragera kure ariko kenshi umugore yaragenda agahisha ngo ni ifumbi akajya abwira ngo mfite ifumbi atanereka n'umuntu rikabibanga rye wenyine kazajya gusanga byamara guturika akabona kujya kwa muganga ntacyo bakiramira ese Oda nanone hari abadamu muganira akakubwira yego mu Rwanda ubuvuzi bwaraje n'ejo bundi twaganiriye n'umudokiteri rwose umwe mu baganga bita kuri kanseri y'ibere hari n'abandi bita kuri kanseri z'inkondo y'umura amakanseri menshi bati mu Rwanda ubu turashoboye ariko nanone akakubwira harashobora kuba kureba Oda ni umukire Oda ni umucuruzi yamenye uburyo bwo kubana nayo iyo regime arayibona iki akabwira ati reka da nahita nipfira ubuse nabahone ibyo baribeshya cyane mu Rwanda iyo mvuze ko ibyo bikoresho byose birahari njyewe nubwo ndi umukire ntabwo nabona amafaranga yo kwivuza iyo ndwara dufite assurance nanjye nkoresha mituweli n'abandi baturage bose ntabwo ndi umukozi w'ikigo runaka cyangwa leta ngo mbe mfite ya assurance abantu bose bavuga ngo njye simfite ngorama simfite za assurance zindi njye nkoresha assurance mituweli ngo assurance mituweli ibitaro byose byo mu Rwanda birayakira no kuri Faisal njye ndafite mituweli yo Kanombe mpaye transfer njya Faisal nkanyura muri MRI hano kwishyura kandi n'udufaranga duke hano kwishyura 600 nkishyura 60 ngo n'urugero rutoya ntanze ibihumbi 60 ngo rero cyo ni icyambere cyo kwivuza ntabwo kiruhije yego biraruhije ko ubuzima bwakomeye ariko ntabwo byaguze umuntu kugira gute nose bitugura umwenda ese Oda nanone baravuga ngo urwo rugendo rwo kuzagera kuri uwo muganga niyo ngiye kuvuga no kuzagera kuri uwo muganga utera kuri centre de santé hanyuma hariho za ibitaro bya district hanyuma bikagutransfera Kanombe cyangwa se hashika cyangwa ahandi bakagutransfera Butaro aha haracyari mu rugendo kubera ko dufite abaganga bakeya ariko kandi dora twinyiga tunakangura tuvuga ngo umuntu uje afite ikibazo cyo ku mabere bajye bagerageza kumugirira vuba kugira ngo babibone hakiri kare ariko icyo nkanizeza n'abantu kubera ko igihugu cyacu ubona ko gifitemo ubushake kuba barashyizeho iriya centre ya Kanombe ni cyagaragaza ko bafite ubushake kandi n'abaganga batangiye kubisobanukirwa ko bashobora kugira gute kugira vuba umuntu kugira ngo areke kuzaremba ko kanseri y'utinzi irite irakwica ari uvuga rero ku kintu cy'imirire nicyo nari ngiye kubaza ikintu cy'imirire rero nababwira ngo abanyarwanda dufite imirire myiza dufite ibiryo byo kurya turabifite dufite imboga nta kintu nta regime ya kanseri irenze y'ibindi ni ukurya imboga nyinshi ukarya imbuto nyinshi ukanywa amazi ukaruhuka ugakora siporo hanyuma ukagira gute ukabaho yaravuze se abana banje nagiye mu Bubiligi uriya mushuti wanjye Beatrice ngezeyo arambira ngo sinkarye pizza waragiye kurya pizza arambuza tubwo nibe wambuza pizza waretse kumvura yishaka waretse nk'ibira ati ibintu ukarye we ntiyayiryaga nukuvuga ngo rero biriya byo kurya tuvuga ngo nibyo byiza biryoshye ntabwo ari yo regime nziza ibyo dufite byo hano imbere y'abandi baza kureba mfitemo dodo mfitemo na seleri uraza kureba haruguru mfitemo n'amateke ibyo nibyo byo kurya nicyo imboga hanyuma n'ibyo binyamafufu nkarya bikeya hanyuma ngakora siporo hanyuma ngatuza mu mutwe ukirinda stress ntabwo njya mpangayika jewe icyo ushobora gukora ndabonye ndagishoboye iki ntabwo gishoboye urakoze cyane mama Oda ngira ngo abo twabashije kubana nabo muri iki kiganiro n'abazagikurikira bibabwira si ukugira ngo wenda tumwerekane ko ari umudamu mwiza ahubwo ni ukugira ngo abashe kugira gute abashe kudufasha mwumvise ko
yabonye ikiganiro cyanyuze kuri televiziyo y'u Rwanda muri 2003. Icyo kiganiro kiramukangura, kiramufasha, agira imbaraga zo kujya kwisuzumisha. Ndakwinginze rero nanjye nihereyeho n'undi wese, niba ubonye ubu butumwa kuri YouTube ya HDI TV, ni ukuri gira ubutwari bwo guhaguruka, waba umukobwa waba umudamu, wisuzumishe, uhere ku ibere, ujye kuri kanseri y'inkondo y'umura n'izindi. Nanagushishikariza kujya ukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube channel ya HDI TV. Tuzagenda tuganira n'abaganga, tuzagenda tuganira n'abantu b'intwari nk'aba, kugira ngo baguhe ubuhamya bugufasha mu buzima. Hari benshi nk'uko yabivuze atinya kwivuza ngo atabimenya agapfa, ariko murumva imyaka 17 abana na kanseri y'ibere, mwumvise urugendo yanyuze, suko yari umukire. Buriya bajya bavuga ngo niyo wasenga Imana igusanga mu nzira. Ntabwo Dawudi yajyaga kurasa Goliyati ataciye bugufi ngo atore ibuye amurase rimuhame. Rero nawe uba ugomba gukora iki, yes, hanyuma Imana ikagusanga. Reka tugushimire Mama Oda, urakoze cyane, kandi turakwifuriza kuramba nk'uko wasabye Imana kurera abana, izagukwereka ibirori byiza, izaguhe n'abakwe, izaguha abuzukuru. Urakoze cyane. Urakoze namwe.